irimo ibyo bintu twabisanzemo, hanyuma bigeraho ababyeyi bibaza ibintu bigenda mu nzu. Twaba turyamye ukumva hejuru y'inzu imvura iraguye, wasohoka ukabura imvura, biraducanga. Ikintu cyabaye niki? Papa yashatse umuntu uza kureba ibintu biri muri plafo, azamura urwego ajyamo. Ageze hejuru asangamo agacuma, asangamo n'igitanda muri plafo. Agacuma hafi y'igitanda ku musego. Ako gacuma karimo inzoga. Ibintu byabaye niki? Yarabimanuye, amanura agacuma, amanura na cya gitanda cyarimo. Aragitwara ajya kukiryamaho iwe. Inzoga yari irimo arayinywa. Hari abantu bihebye ku rwego rwo hejuru. Twaherutse iryo joro agenda, cyakoze turaryama turasinzira, ibintu ntibyongera kubaho. Ngo buke mu gitondo inkuru iradusanga ivuga ngo mujye gushyingura kanaka yapfuye. Wa mugabo waje gukura bya bindi muri yanzu. Bivuze ngo hano hanze Irembo ryera TV, Irembo ryera TV. Dusome nanone mu byahishuriwe Yohana ibice 7. Byahishuriwe Yohana ibice 7. Ku murongo waho wa 13. Hari amagambo y'Imana avuga ngo umwe muri ba bakuru arambaza ati, aba bambaye ibishura byera ni bande kandi bavuye he? Ndamusubiza nti, mwami wanjye ni wowe ubizi. Arambwira ati, aba ni abavuye muri urya mubabaro mwinshi, kandi bameshe ibishura byabo babyejesha amaraso y'umwana w'intama. Nicyo gituma baba imbere y'intebe y'Imana bakayikorera mu rusengero rwayo ku manywa na nijoro, kandi iyicaye ku ntebe izaba bambaye ihema ryayo. 16 baravuze ngo ntibazicwa n'inzara ukundi, kandi ntibazicwa n'inyota ukundi, kandi izuba ntirizabica cyangwa icyokere cyose, kuko umwana w'intama uri hagati y'intebe y'ubwami azabaragira akabuhira amasoko y'amazi y'ubugingo. Kandi Imana, ijambo nshaka cyane, izahanagura amarira yose ku maso yabo. Mwakira ijambo ry'Imana. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ndashima Imana yo mu ijuru itumye umunsi wa none nkandagira hano. N'ubuntu bugeretse ku bundi nanjye ngiriwe. Imana ishimwe. Niba ari ibintu byiza kandi dukwiriye kujya dushima Imana, nuko Yesu yaducunguye akaduhamagara akatwegereza imbere ye ahangaha turi. Hanze abantu bararushye. Imana ishimwe cyane. Bararushye, abasore, abo tunganya imyaka, abo munganya imyaka, wowe usa nkaho ukuze uri hano. Hari abasaza barushye, hari abakecuru barushye, hari urubyiruko runaniwe cyane hanze hano. Yesu nashimwe cyane. Nuza gusenga ujye ushima Imana mbere y'uko uganya, mbere y'uko urira, mbere y'uko ugira ibindi bintu byose. Uvugira imbere y'Imana, ubanze utekereze uvuge ngo Mana ndagushima ko wangiriye ubuntu, byibura nk'abandi umwe mu bantu bari mu nzu y'Imana. Bwana apewe sifa. Semeni haleluya. Turaza kuganira ijambo ry'Imana mu minota mike, ariko ndashaka ko ubanza gukurura iryo shimwe, ushima Imana. Hari abantu benshi bapfuye ariko uriho. Hari impanuka ziba muri Kigali n'ahandi hirya no hino ku isi,
zitandukanye, ariko Imana ishimwe ko uriho. Hari abantu benshi bagiye bagenda uzi, ndagira ngo ushime Imana ko umunsi wa none uriho. Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe cyane. Tuvuge Imana ishimwe cyane. Haleluya. Bene data, dufite ibyifuzo nibyo, dufite ibyo turi gusengera, dufite ibintu twazanye imbere y'Imana. Iyo tuje gusenga kenshi tuba dufite ibintu bituruhije mu mitima, ariko mbere yuko tunanirwa mu mitima twakabaye dutekereza kuki tunaniwe, ariko tukaba abatirwa za stroke zikabahitana, ariko wananiwe uyu munsi Haleluya. Shima Imana, shima Imana mutima wanjye we, shima Imana mutima we, mutima wanjye we, oh shima Imana mutima we. Haleluya. Shima ushimana ko utarwaye pararize. Bagenzi bawe bari mu tugare, hari amakuba menshi yagiye abakuba, yakuri. Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe. Utagushima ninde, utagushima utagushima yavahe, utagushima ninde, utagushima nuwahe, ririmba utagushima, utagushima. Hari ibintu Yesu yakoze mu buzima. Munyemerere mvuge Yesu gato, twicare bagenzi bacu baze gukomeza. Yesu ashimwe cyane. Tuvuge ijambo rivuga ngo nawe yarakuzuye. Icyo cyonyine, nawe wowe wicaye aha, wowe unteze amatwi, wowe unkurikirana, wowe utabizi, wowe utaramenya ubwo buntu bw'Imana, Yesu yarakuzuye mu buryo utazi. Nawe yarakuzuye. Abantu benshi mu buzima busanzwe iyo bavuga Yesu sinzi uburemere bamuha, ariko Yesu ararengeye cyane, afite ubushobozi buri ku rwego rwo hejuru cyane. N'umugabo mwiza birenze uko ubitekereza. Uze gufata akanya utekereze ku mukiza wawe. Yesu iyo mutekereje nkashaka kumuvuga birandenga, mburaho mpera nkabura naho nsoreza. Bibiliya iravuga ngo mu bihe bya kera, mu gihe cy'abami, mu gihe cy'abacamanza, muri ibyo bihe bya kera Imana ifite ukuntu yagendaga ivugana n'abantu bayo mu isi. Kubera ko Imana ari umukiza, ari umukunzi mwiza, Imana nta muntu igitera indobo ngo ikwange cyangwa se reka nkoresha iry'urubyiruko kugukatira. Iyo usanze Yesu arakwakira, iyo usanze Imana irakwakira. Nta muntu Imana iheza ngo imunene imusunike. Imana ishimwe cyane. Ibyo bihe Imana yagendaga ivugana n'abantu icishije mu bandi, igasanga abahanuzi, igasanga abantu bagiye batandukanye. Muri ibyo bihe abantu bagiye bakosa mu buryo bwinshi budasanzwe, ariko Imana kuko ari umutunzi w'imbabazi ikababwira ngo mushake ibitambo mutamba imbere y'Imana. Bakiruka bagashaka inuma, abakene, abafite amapfizi bakayatanga. Ngira ngo muri ibyo bihe agakiza kari kuba akabakire gusa. Yesu ashimwe cyane.
nukurura amateka urasanga agakiza cyangwa se kumenywa n'Imana cyangwa gucungurwa mu bihe byabo bya kera byari kuba bisaba yuko umuntu afite icyo afite. Ufite amatungo, ufite amafaranga se, ufite ibintu runaka. Baratamba, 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 baratamba. Ariko mu bihe byabo ntibyagira icyo bibamarira. Biranga, ibyaha bikomeza kuba ibyaha. Imana irimbura isi ya kera ikoresheje umwuzure. Muri ibyo bihe ubutaka bwarasamaga bukamira abantu. Ibintu byabagaho muri ibyo bihe byari bikomeye cyane. Turashima Imana ko twavutse ku ngoma ya Kristo. Komera Imana amashyi mu izina rya Yesu. Iyo urebye ibyaha byabagaho muri ibyo bihe wahuza n'ibyaha biba muri iki gihe, usanga none biri ku rwego rw'ikirenga. Ni bibi cyane, ni bibi cyane. Ndabeshya, ni bibi cyane pe. Niba abantu baravugaga umukozi w'Imana, mwibuka ibyabaye ubwo baneguraga Mose, ibibembe bigafata abantu. Ariko uyu munsi uranegura umushumba ukuyoboye, uranegura umwarimu, uranegura perezida wa korari, uranegura abantu mukorana umurimo w'Imana, ukaramuka. Ni ukuri kw'Imana, Imana ikakwihorera ntikwice. Hari ibihe byari bibi cyane ku bantu banangiraga imitima yabo imbere y'Imana. Ibyo bihe bibaho igihe kigeze. Sintinda mu byanditswe bagenzi bacu, Bibiliya ni ngari, ntago wayivuga ngo uyirangize. Imana ihitamo gufata umwana w'intama ari we Kristo. Bibiliya iravuga ngo mu ijuru haba inama, ngo habura n'umwe wamanuka mu isi gucungura umuntu. Uzasome Bibiliya iravuga ngo wajuruwe wishime, ariko wasiwe ugushije iki? Ngo kuko umwanza kumanukiye afite ubukana bwinshi. Niba shitani yarirukanywe mu ijuru akaza mu isi, abo babanye bari bazi uburyo yabagenzaga, baravuze ngo ntibishoboka, uyu muntu ntabwo twamubasha. Ariko Imana ubwayo iraducungura, ishimwe. Haleluya, haleluya. Abantu, reka nigarukire hano iwacu, abantu bo mu Rwanda cyangwa se bo muri Afurika, abenshi bafitiye uburyo bagenda bishingikiriza imana z'iwabo mu bihugu byabo. N'aha ngaha hari icyo bita Imana y'u Rwanda. Nujya ku mbuga nkoranyambaga uzasanga ngo bamwe bitwa niba ari ba rutanga rw'amaboko, bafite uburyo bagira imana zabo bishingikiriza, basa nkaho bahereza icyubahiro, ariko ni imana z'abantu biremera ubwabo. Ibigirwamana, abapfumu, ibyo byose ntacyo bifite, nta n'icyo bimaze, ni ama esprit satanique. Ariko Kristo wenyine niwe wenyine wo gusengwa. Imana ishimwe. Ibyo byose ni imana z'abantu. Bamwe barabandwaga bagaterekera, bakuru bari hano barabizi kundusha. Ibyo byose nta musaruro byigeze biha abantu. Nta muntu n'umwe wigeze aza kuri Yesu ngo aze gusenga Imana, Imana imusaba igitambo kingana no gushaka inkoko ifite ibara rimwe. Ntago bibaho mu bwami bw'Imana. Yesu ashimwe cyane. Iyo dusenga Imana, ntabwo Imana ivuga ngo nshakire ihene y'ibara rimwe. Bivuze ngo ni Imana y'ibambe ku bantu bose bari mu isi bayiringiye. Imana ishimwe cyane. Haleluya, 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 haleluya. Imana dusenga ni imwe, ariko mumenye amahame yayo n'iki isaba abantu. Niba dusenga, hari ibyo Imana ishaka ko twubahiriza. Nibyo yaratuzuye tuzize ibyaha n'ibicumuro, ibyo twagenderagamo kera. Benshi bari hano birashoboka ko mufite indasago ku mibiri yanyu, niba ntibeshye. Abantu bari hano twicaye muri uru rusengero rw'Imana, abenshi bafite indasago. Abatazifite ku gahanga bazifite ahantu hagiye hatandukanye. Iyo mwana yagiraga ikibazo, bafite uburyo birukankaga mu bantu b'abavuzi ba gakondo, bakagira ibintu bishingikiriza.
hari ahantu twari dutuye ndibuka ntago njya ngira kwibagirwa muri njyewe. Twigeze dukodesha ahantu mu nzu y'umuntu umwe, ibintu bikajya byirukanka muri plafo, twaryama tukumva ibintu biriruka, tukibaza ngo ni biki biri kuba muri plafo. Nari umwana muto, naba ndyamye nkumva igitanda gisa nk'igitembera. Rimwe papa na mama bafata umwanzuro bavuga reka tujye kureba ibintu biri muri iyi nzu. Ndabyibuka ni kera ariko ndacyabyibuka n'ubu, muri za 1996 ngira ngo ego 96 rwose. Urabizi ko abantu nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi, abantu benshi bajya baza mu mazu bakayabohoza, ukajyamo ukabamo. Abakuze bari hano barabizi. Iyo nzu tuyirimo, ibyo bintu twabisanzemo, hanyuma bigeraho ababyeyi bibaza ibintu bigenda mu nzu. Twaba turyamye ukumva hejuru y'inzu imvura iraguye, wasohoka ukabura imvura, biraducanga. Ikintu cyabaye niki? Papa yashatse umuntu uza kureba ibintu biri muri plafo, azamura urwego ajyamo. Ageze hejuru asangamo agacuma, asangamo n'igitanda muri plafo. Agacuma hafi y'igitanda ku musego. Ako gacuma karimo inzoga. Ibintu byabaye niki? Yarabimanuye, amanura agacuma, amanura na cya gitanda cyarimo. Aragitwara ajya kukiryamaho iwe. Inzoga yari irimo arayinywa. Hari abantu bihebye ku rwego rwo hejuru. Twaherutse iryo joro agenda, cyakoze turaryama turasinzira, ibintu ntibyongera kubaho. Ngo buke mu gitondo inkuru iradusanga ivuga ngo mujye gushyingura kanaka yapfuye. Wa mugabo waje gukura bya bindi muri yanzu. Bivuze ngo hano hanze hari imyuka mibi ikora ku rwego rwo hejuru. Ibyo byatugendaga hejuru cyangwa se bigateza umutekano muke muri iyo nzu, byarangiye bihitanye umuntu. Nibwo bwa mbere nabi mbonye umupfu. Yapfuye ashinyitse, amaso yamuvuye mu gahanga. Ibintu biba hano hanze biteye ubwoba cyane. Yesu ashimwe cyane. Haleluya, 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 haleluya. Tugire gutya amaboko yacu. Haleluya. Dushime Imana. Ni ukuri kw'Imana twavutse ku ngoma nziza. Imana ishimwe cyane. Bibiliya iravuze ngo namwe yarabazuye abari bapfuye ibyaha, abari bishwe n'ibyaha n'ibicumuro byabo. Ngo kandi ngo hari imigenzo mwagenderagamo mukurikiza umwami utegeka iki? Hari imbaraga abantu bakigenderamo hano hanze. Hari imyuka abantu bakigenderamo. Kandi noneho biri ku rwego rurenze. Hari abayigenderamo baba mu rusengero bakatuzonga tukabimenya, tukagirirwa ubuntu n'Imana bamwe na bamwe ikabahishurira. Ariko kuko turi ku ngoma ya Kristo tudafite kwihanira, turatuza. N'igihugu cyacu ntago cyemera umuntu wihanira. Bagukubita ihembe ubwira umukiza ati ryamfashe untabare, ariko Imana izakurengera. Utuze umutima. Yesu ashimwe cyane. Yesu nahabwa icyubahiro. Twari dupfuye tuzize ibyaha n'ibicumuro. Ngo ariko Imana kuko ari umutunzi w'imbabazi, Yesu ahabwa icyubahiro cyane. Ngo duhindura abazima, atugira abana b'Imana. Ndagira ngo mbere yuko nsenga mvuga ijambo rya kabiri, uze gutekereza agaciro ufite imbere y'Imana. Ufite agaciro gakomeye ku rwego rw'ikirenga. Yesu ashimwe cyane. Umugaragu w'Imana yigeze avuga ijambo, aravuga ngo mu mahanga yose wubaha Imana, ngo agakora ibyo gukiranuka, ngo Imana igira ite? Icyo dusabwa ni ugukiranuka gusa. Imana ihabwa icyubahiro. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu ashimwe cyane. Turasabwa gukiranuka gusa. Unesha, Bibiliya niko ivuga ngo nzaba Imana ye. Niba uri umukristo
wo mu itorero rya ADPR nesha byonyine n'ikimana igusaba. Andi amadini yose yo, kuko sinzi ahantu bajya babikura, ariko hari ukuntu bakunda kuvuga ngo nta dini ritarimo umugeni. Ibyo ni ijambo nasanze abantu benshi niko bavuga, ariko aho uri, niba uri umukristo w'idini ryacu, niba uri muri katolike, niba uri muri restoration, ahantu hose waba usengera, niba uri muri women, icyo usabwa ni ukubaha Imana ukanesha ibyaha byonyine. Yesu azaba Imana yawe. Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe cyane. Bibiliya yavuze ngo mbona abantu benshi umuntu atabasha kubara, ngo nkibabona barambaza ngo mbese aba bavuye he? Uwo ni Yohana mu byahishuriwe. Yohana wavugaga, yagize iyerekwa abona abantu benshi mu mahanga yose yo mu isi, ngo atabasha kubara. Harimo abazungu, harimo abirabura, harimo ababyibushye, harimo abananutse, harimo abantu bameze neza mu buryo butandukanye. Yesu ashimwe cyane. N'ahandi kubona abantu bameze neza pe, murimo ni ukuri kw'Imana wo mu ijuru. Harimo abamama babyibushye, njya mbona abamama ari igihe baba bambaye amaribaya, yaba ahagaze hano ashima akavuga ngo Yesu ashimwe, ukagira ngo hano harimo ibase y'amazi, ukabona amaboko arimo arabyina. Uwo mubyibuho mwiza Yesu yaguhaye, abo bose bari barimo. Yesu ashimwe cyane. Arababona aravuga ngo aba bantu ese bavuye he? Akibaza ngo baramubwira ngo nabavuye muri urye mubabaro mwinshi. Ndashima Imana ko Imana ibizi yuko abantu baba mu isi bafite umubabaro. Yesu ashimwe cyane. Ngo kandi nubwo babaye mu mibabaro, ngo bameshe ibishura byabo babyejesha amaraso y'umwana w'intama. Niba ari ikintu kimwe cyaguhesha amahoro mu buryo bwose ni ukwiringira umusaraba wa Yesu, ukavuga ngo unkize ibyaha byonyine. Yabonye abazungu, yabonye abagufi babandi twita ibikuri, yabonye abarebare. Nge nari nzi ko ndi muremure, ariko hari umugabo duherutse guhura mpagararanye nawe mugerera mu mukandara. Ndamureba ndabati uyu ngo yashobora kubavukana na ba Goliyati ba kera, ngo nibo bari barebare cyane. Abantu b'ingeri zose ngo arababona, ngo ababonye baramubwira ngo bene aba bantu bameshe ibishura byabo. Bakoze iki? Bameshe ibishura byabo, bafashe imyambaro yabo barayeza, bafashe imitima yabo barayitunganya, bihannye neza imbere y'Imana, kandi amaraso y'umwana w'intama niyo yabejeje. Biringiye Kristo ukuraho ibyaha by'abantu mu isi. Ngo amaze kubibona gutyo, ngo baramubwira ngo kandi Imana izakubara. Yesu yigeze abwira hano, umuntu avuze ngo umuntu asora amarangamutima ye, avuga ibijyanye n'umubabaro we. Benshi muri twe wajya uvuga ngo Mana ngewe ubu ndetse tabara mugenzi wanjye. Imana irabizi kubabaye, irabizi ko ufite ibikugoye byinshi, irabizi neza yuko ufite intambara ziruhije mu mutima wawe, ariko uzigire uvuge ngo Mana tunganya ubugingo bwanjye, kuko ndabizi neza ko isaha ku isaha umuntu w'Imana aragenda. Niba uzi ko ukunda ijuru, kura amaso ku by'isi. Reka mvuge iki kintu gitoya hanyuma nsenga Imana. Maze iminsi ndeba ibintu bibera muri iyi si, cyane cyane nge mbona ibintu byinshi cyane kandi bikanyigisha. Mperutse guhura n'umutinganyi, ngewe aranyandikira arantomagiza, ari umugabo mugenzi wawe. Bintera ubwoba. Hari ahantu ntavuze narindi, nabonye umukobwa n'umukobwa bakora iby'urukundo ku bantu muzi murakuze. Umwe afata mikrofone arahaguruka aravuga ngo uyu nguyu tumaze igihe runaka dukundana.
iyo ndeba ku ma social media platform ureba ibintu biri kubera mu isi ukabona biri ku rwego rundi. Nibyo ba Phineas ntago ubu ngubu bahari ngo bafate inkota bacumita abantu mu migongo babice, ariko Imana ibi bintu bimaze kugera ku rwego Imana igiye kubiruka. Abantu barifashe basa nkaho ibintu babifata barabyeza barabitunganya. Mubareke bafite uburenganzira bwabo. Ngenda mbona amadini amwe namwe yemeza akavuga ngo mubareke, hari ababasezeranya, ariko simvuga ko abo bantu bakurikiye Imana yacu. Imana yacu irera cyane, irera ku rwego rwo hejuru, kandi aba bana nayo bagomba kwera, bagomba kuba ari abantu bafite umutima utunganye ku rwego rw'ikirenga. Kuko niba Imana yaravuze ngo nanga ibizira, ukajya imbere y'Imana uyitirirwa, kuko twebwe abari mu isi n'abavuga ubutumwa bwiza n'abantu bose bahagarara aha hantu mpagaze bakayobora abandi, tuba duhagarariye Imana muri icyo gice turimo. Ahangaha ntabwo hari Imana mu buryo bugaragara, ariko hari Imana muri honore, hari Imana muri mushiki wacu, hari Imana mu muyobozi, hari Imana muri ba Cyprien, hari Imana mu bapasiteri babayobora. Iyo umuntu ahagaze akavuga mu izina ryiwe ku giti cye ariko yitiriwe Imana, ibyo avuze muri sosiyete bifatwa nk'aho ari Imana ibikoze. Bivuze iki rero? Birasaba buri muntu wese kwitwararika, kumenya n'uburyo avugira imbere y'Imana n'imbere y'abantu ayoboye. Ahantu benshi Bibiliya ivuga ukuri kw'ijambo ry'Imana. Imana izavuga ngo sinigeze mbamenya. Uko ni ukuri kw'ijambo ry'Imana. Sinshobora kuba nitirirwa Imana mu isi, ndi umushumba, ndi umupastori, ndi umupadiri, narangiza nkavuga ngo aba bantu bafite uburenganzira bwabo basezerana umugore n'umugabo. Kandi Bibiliya ivuga ko Imana yaremeye Adamu Eva iramumuha ngo abe umugore we. Sinzi niba Imana ari injiji ku buryo ibyo ngibyo itari kubikora muri icyo gihe. So abantu rero bahindura ibyo Imana yakoze, mufite akaga gakomeye cyane.